Njyewe ntabwo nigeze mbabazwa nuko Dore Imbogo yataye. Ntabwo byakubabaje? Impamvu bitagombaga kumbabaza, buriya hari igihe umuntu aruha, yaruhuka ukumva yuko kuko nyine yagomba, wareba imijugujugu imukurikiye. Niyo nabonye rero kuri aho. Buretse ukavuga ati uyu muntu yari akwiye kuruhuka kandi koko. Dore Imbogo. Buretse Dore Imbogo yitabye Imana. Yitaba Imana mu maherere, niko navuga ko nta muntu n'umwe wakekaga ko byahita biba. yakitaba Imana. Irene, iyo umuntu yitabye Imana, ibye biba birangiye. Pe. Sha, buriya nabonye ikiganiro abantu bakora ngo nese ngo niba yarazi ko ari umukene, ngo kuki ngo bamuhambye ngo mu mva y'500,000? Ubu wakuzanira imva ya miliyoni 100, nubwo yaba miliyari, akakubwira ngo yijyemo ijoro rimwe, ntiwayijyamo, kandi wenda wanayijyamo.